Kwereka Imana yuko ukomeye, ushaka kwereka Imana yuko hari ibiyirusha gukomera. Uravuga ati: "Kanyure hariya hari nibwo ndabona akazi vuba." Uravuga ati: "Kanjye kuraguza ahari nibwo ndabona akazi neza, ntabanje kwirirwa nirukanka imisozi." Ariko ndagira ngo nkubwire ngo aho ngaho wategereje Imana urayibura. Ariko bwira Imana ngo: "Mana, ongera ube mu ruhande rwanjye. Nagiye kure yawe, nicira inzira, ibyiringiro byanjye birabura, ndagutegereza ndakubura, meze nk'utariho, naciwe burundu." Ariko ndagira ngo nkubwire ngo nugarukire Uwiteka, urabona yuko utari ikivume imbere y'abana b'abantu. Hareruya! Iyo turi mu byaha, ibyaha bituma dutandukana n'inshuti zatugiraga inama. Iyo turi mu bidatunganye, bituma ubwiza bw'Imana butuvaho. Ariko ndagira ngo mbabwire, bwoko bw'Imana, aho mwatataniye mukarekura izina ry'Uwiteka, mugatandukana n'inshuti zababwiraga ngo muve mu bibi, mwongere mugaruke, mubumbire hamwe, mube umugozi umwe, muhamagare Imana kimwe kandi muhuje umutima, kugira ngo Imana ikomeze ibe mu ruhande rwanyu. Imana yacu, ugira neza bugaca bukira, izina ryawe reka rihabwe icyubahiro. Mwami Imana, turagushimye yuko wabanye natwe mu masaha Data wa twese dusize inyuma. Hari benshi yasigaranye, ariko twebwe waturinze. Mwami, utanga ingabo nyinshi zipfa ku bwacu, reka izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mwami wanjye, reka utwemerere turi imbere yawe, Data wa twese, ubwo tugiye kuganira, Mwami wanjye, ku mbaraga zawe ndetse no gukomera kwawe no gukora kwawe. Reka utwemerere uze hagati muri twe, ntaba ari twe, ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe ari ryo rihabwa icyubahiro. Mbere ya byose, maze utubabarire icyaha n'igisa nacyo, udukureho umugayo, Uwiteka Nyiringabo, kubera yuko witaye ku byaha byacu, Mwami wanjye, wadutsinda ahangaha. Ariko tubabarire, Mwami wanjye, kubera yuko dutunzwe n'imbabazi zawe. Reka umanukire kudutabara no kuturengera, umanukane imbabazi zawe, umanukane ineza yawe, kandi umanukane ubutware bwawe, uze utwiyoborere, kubera yuko, Mwami wanjye, twiyoboye twayoba, ariko utuyoboye, Mwami wanjye, twabona, Data wa twese, inzira utuyoboyemo, kandi tukabona iyo tuyoboyemo amahoro. Reka ukomeze kubana natwe. Urakoze kuri Imana irabana natwe. Amen. Amen. Yego, mw'iminsi hari ijambo rindi ko mbanze nkubaza amakuru aya nakubajije. Oya, ntabwo yambajije. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Urakomeye? Ndakomeye cyane, ndi gushima Imana. Imana irakurinze? Irandinze cyane, ni ukuri. Ntabwo icyubahiro. Niyamamare cyane. Yego, mw'iminsi hari abantu ndi kumva ndi kugira ngo tuvugeho pe. Ni ukuri, abantu biyitirira ngo Imana iravuze kandi itavuze. Izo nkozi z'ibibi. Bibiliya yo yazise inkozi z'ibibi. Amen. Amen. Ariko Imana ni ukuri, bajye bavuga Imana ivuze, naho itavuga bicecekere. Kubera yuko kujya kubeshera Imana ntacyo byabamarira. Ni ukuri nta pe. n'aho byabageza. Wabasha kubikora umwaka umwe, ukabikora imyaka 2, ariko uwa gatatu Imana ikakwanika. Cyane. Ni ukuri pe. Ntawe murahura ngo nawe akuvangirweho uri Yesu n'umuhanuzi? we, reka nkubwire, nta nubwo ari kera n'ejo. Ejo? Reka mbivuge, nawe ahari ubwo ariyumva, agenda ajye kubaza Imana neza. Buriya biragatsindwa n'Uwiteka kugira ngo ugende ujye kuvuga ngo Imana iravuze kandi itavuze. Ni ukuri pe. Ni ikibazo, kandi umuntu aba ari kwikururira amakara. Ngewe umuntu yamvangiriweho turi mu masengesho. Nyine yari ari mu rutsinga, arangije araza aramfata, arangije arambwira ngo mvuke Imana imbwiye. Arambwira, kuko ngewe iyo ubundi iyo ndi kumwe n'abahanuzi kenshi, ngewe mfite impano yo kugenzura. Ndagenda nkagenzura, nkahera ku wa mbere, abe mu mwuka, abe mu mubiri, mpaka ngewe nawe turagendana neza. Rero ndagenzura neza, arangije ambwira ibintu. Nahise mwiyaka, baba bari mu iteraniro batangira kunoshana. Ndavuga ati: "Reka mwiyake, ubundi amenye neza ko yaporomotse, amaze yaje kubaza Imana neza, cyangwa se ayibaza amakuru neza." Kubera yuko rata wenda katuvuge ntawe utavangirwa. Sibyo? Bitewe n'ibyo wahozemo, bitewe n'uko utahamagaye Imana, ushobora kuvangirwa cyangwa se watanze Imana imbere. Ariko rero ntabwo twabacira imanza, ariko nanone bajye babanza babaza Imana neza. Nuko hanyuma. Amaze kumvangirirwaho, ndamwiyaka, ndigendera. Amaze kubona yuko namwiyatse nigendeye, arangije aragaruka. Hanyuma nanjye mpita nataka indimi, ndi kumuzimya, kugira ngo wenda, kuko umuhanuzi ntago wajya kumwanika imbere y'abantu bagenzi be, cyangwa se kandi ari umuhanuzi mugenzi wawe. Hanyuma muzimiriza mu ndimi kugira ahari abanze yabaza Imana neza, kugira ngo nyine abanze, mbese ni kugira muzimye byari bishatse kuvuga ngo wenda muzimye abanze yabona yuko yataye umurongo, urutsinga ko yarutaye. Noneho mbona yagarutse kumfata. Hanyuma ndangije nanjye mpita ntangira kuvuga indimi, ndimo kumusengera mu ndimi, ndi kubwira Imana ati: "Mana, mugarukeho." Akimara kubona yuko ndi umuhanuzi, yahise agenda ajya kwicara, avuga ati: "Mpuye n'ikipe itandukanye n'iyindi." Ariko nshimye Imana rero yabanye natwe, kuko nijoro yari yatubwiye ati: "Muze kuba maso." Hari ibintu biri buze kwishushanya mu materaniro ya kumanywa, ariko muze kuba maso. Noneho icyantunguye, nari ndi kumwe n'abahanuzi bagera muri bane. Noneho umuhanuzi Imana yari ibibwiye aba ari njye waza kubibwira, avuga ati: "Jose, umunsi w'ejo muzabe maso." Noneho ndangije ndavuga ati: "Noneho ubu mbonye umurimo wo gukora." Ndangije mbwira Imana, ndavuga ati: "None kubera icyo ari njye wabibwiye gusa?" Ndavuga ati: "Bishatse kuvuga ngo ni njyewe ugomba kubera iteraniro maso." Naragiye, abandi baratangiye, ngewe mpita ngenda njya ahantu, njya guhamagara Imana. Ndavuga ati: "Imana, dore abandi baratangiye, ariko Mana, ntabwo natangira utaranyiyereka." Imana ivugana nanjye byinshi byinshi, nuzura umwuka bidasanzwe. Ndangije mbwira Imana nti: "Imana, mpa imbaraga." Haciye umwanya, uwo mubyeyi arangije arinjira. Ariko mbere y'aho gatoya hari ahantu twari duhuriye nyine, turi kuganira bisanzwe, nyine tukiri hanze, kuko ntago yarasanzwe ahasengera. Hanyuma ndangije ndamubwira nti: "Sha, nitege igitambaro nyikomeze." Nti: "Sha, abahanuzi ba hano nibaracunda ukagira ngo ni benshi." Noneho arangije aravuga ngo: "Njye ninaniriwe rwose," ngo: "Njye ntago nkunda abantu barancunda." Urumva? Hanyuma noneho ubwo uri kumva, njyewe sinzi icyari gitumye mubwira gutyo. Ndangije niyinjirira mu iteraniro nk'umuntu uri aho. Hanyuma nyine ni ubwo yamvangiriweho, bigenda uko. Ariko nyine naramuzimije mu ndimi. Amaze kubona yuko amazi atari yayandi, arangije aragenda ajya kwicara. Gusa aho pe yatashe atanamvugishije, yahise antinya ako kanya. Niba usanzwe ari umuhanuzi, usanzwe umuzi nk'umuhanuzi? Oya, njyewe ni ubwa mbere nari mubonye, ni ubwa mbere nari mubonye, kuko nyine iteraniro ryamaze gutaha nyine, nk'abandi bantu nyine baza bari kuvuga bati: "Jose, uriya muntu ni uwahe?" Navuga ati: "Nanjye ubwanjye ntago muzi." Ati: "Simuzi." Ubwo nyine bari bazanye nawe nyine, ubwo nibo bari bamuzi. Ariko abantu bose batashe bari kwitotomba, bari kuvuga tura nta muhanuzi urimo. Ariko barangije baravuga batanagarutse, nta n'uwo yanabwira ngo mvuke Imana ivuze amen. Ariko rero mperutse gukurikirana ikiganiro cya Claudine, ari kuvuga ku bahanuzi bahanura bari gukekeranya. Nagira ngo n'agacomment warakabonye. Comment yawe. Sha, umva, abahanuzi bahanura bari gukekeranya rwose bisubireho, badufashe, bareke gutoba umurimo w'Imana. Niba koko barihamagaye, bategereze Imana ibahamagare, bazakora umurimo neza pe, ariko batabanje kumwara. Buriya biragatsindwa, umaze wenda urugero ukava nka hano mu majyaruguru, uri umuhanuzi wo mu majyaruguru, hano urukekeranya, ukinjira mu mujyi wa Kigali, hano urukekeranya, ubwo nyine naho ngaho uba uri kwamamara, akavuga ati: "Uriya yaravangiwe, byararangiye." Ni ukwikoza isoni. Ahubwo nabagira inama nkababwira ngo bategereze Imana ibimike, kubera yuko hari abantu ubundi muri uyu murimo w'Imana hari abahamagawe, hari n'abihamagaye. Nyamara hari abanyuze mu marembo, abandi banyura mu madirisha. Kandi abanyuze mu madirisha nibo beze muri iki gihe. Areruya! Amen. Ariko kadusenga Imana ijya iturindiza inkozi z'ibibi zanyuze mu madirisha, kubera yuko uwanyuze mu marembo Imana yaramutureninze, irangije iramubwira ati: "Kugira ubashe gukora uyu murimo, uzanyura muri ibi, uziyiriza ubusa kugira ngo impano yawe ikomere." Cyangwa se Imana irangije iramubwira ati: "Kugira ngo." Kugira ngo ubashe kugendana nanjye neza, hari ibyo uzirinda. Ariko wa wundi wanyuze mu idirisha, ibyo ngibyo ntabyo azi. Ni wa wundi uzasanga bavuga ngo ni umuhanuzi, ariko ari inkozi y'ibibi yo mu rwego rwo hejuru. Ni wa wundi uzasanga bavuga bati: "Uriya ni umuhanuzi," washaka imihanurire ye ukayibura, habe no kumenya Imana na gatoya. Rero twinginga Imana ijye iturinda abo bantu pe. Ariko njyewe nabagira inama, nkababwira ngo babanze bajya kubaza iyabahamagaye neza. Imana rero turengere. Si ubundi umuntu ajya kwitirira, kubeshyera Imana ngo iravuze itavuze, agamije iki? Nyine ubundi turi hano turi abahanuzi, ariko hari abahanuzi b'inda, hari abahanuzi b'inda babuze aho bashakira, barangije baza gutuburira Imana. Babuze ibyo bakora, birirwa babeshabesha abantu ngo Imana iravuze kandi itavuze. Rero Imana ijya ibareba pe. Gusa Imana ijya ibababarira, kuko nabo iyaba bakabimenye, iyaba bagatinyaga Imana, ntabwo bagakwiye kugenda ngo bajye kuvangavanga iby'Imana, ngo babivangavange n'ibyabo. Ni ukuri pe. Imana itwiteho, birakomeye, birakomeye pe. Hari abantu bajya banyandikira, nkabona umuntu aranyandikiye ati: "Muraho neza," ati: "Ndi gusaba ngo unsengere," kuko mpita menya ko nimero ayikuye kuri YouTube. Icyo nkora ni iki? Mpita njye ndi umunyamakuru, icyakora wambwira ikiganiro wabonye, umuhanuzi twe kugikorana, akagusengera. Kuba nanjye namusengera pe. Wamusengera. Sibyo? Ariko akenshi umuntu aba avuze ati: "Nshaka umukozi w'Imana ngo asengere, shaka umuhanuzi ngo asengere," kugira ngo nibura yumve ko hari na message Imana yamunyuzamo akayimubwira. Sibyo se? Yego. Uko bikose nawe uri umuhanuzi, nzi ko utahamagara umuntu utari umuha. Akenshi nawe unashaka kugira ngo umenye amakuru, Ni ukuri. wegera umuhanuzi. Hari igihe ibibazo bibaga biri kugutuga cyane, ukavuga uti: "Nkeneye kumenya amakuru." Nyamara Imana yakubwira ati: "Mwana wanjye, aho wari wihebye uri kurira," warangiza ukumva wambaye imbaraga. Nanjye kera byajyaga bimbaho, nkajya gusenga numva mbabaye bitewe n'ikibazo nifitiye, ariko umuhanuzi akavuga ngo: "Umva uko Imana ivuganye nawe." Imana, ukumva umuhanuzi aravuga ati: "Imana ivuganye nawe ngo: 'Mwana wanjye, ndakuzi, nakuremye mbishaka kandi ngukunze. Ibyo bibazo ntabwo ari ibyo kukwica.'" Sha, nkayoberwa ahantu amarira anyuze, ahubwo nkabyina, bakavuga bati: "Jose yasaze." Njye nkunda kubyinira Imana pe. Ariko ni ukuvuga ngo nyamara niyo wumvise ijwi ry'Imana wumva utuje. Ngaho rero umva ijwi ry'Imana, uri kubyumva neza? Umuntu akubwira ngo: "Umva uko Imana ivuganye nawe," wifitiye agahinda, wenda urugero uri n'umukobwa, uri kubyumva neza? Arangiza akubwire ngo: "Mva ngo Imana iravuze ngo irinze umwana wawe." Aho ngaho wataha umeze ute? Utaranabyara. Yesu we, utaranabyara, utazi n'uko banatwita, ngo Imana irinze umwana wawe, n'agahinda wazanye mu masengesho, wataha n'ubundi kongeye kakikuba. Nyamara n'undi waza akakubwira icyo Imana imubwiye, wataha uri kuvuga ati: "Nuriya nawe ameze nk'uriya." Ariko Imana idufateho, ni ukuri. Ni ukuri, reka abo tubareke, nibatihana bazabona ishyano. Bazabona ishyano. Icyo tubifuriza ni uko bahinduka rwose. Ni ukuri. Kwiyitirira ikintu cy'undi birahanirwa. Birahanirwa, birahanirwa. Kandi Imana yaravuze ngo: "Murabikora nk'abihorera, mukagira ngo mpanywe namwe." Oya, hari igihe, hari umunsi, iminsi yose ntabwo ihora ari ku cyumweru. Ni ukuri. Ni ukuri pe, biragatsindwa. Hari abahanuzi bajya bakubitira no mu materaniro, bakamukubita zikamurya, n'umwana uri kwibera akavuga ati: "Ntuzi abamukubitiye mu iteraniro ryo kwa runaka." Bitewe n'iki? Hari abahanuzi baba bafite umwuka w'ifuhe, yabona uvangiye Imana ho gatoya, akagukubita inkoni zikenda nko kukwica. Ariko nk'abo ngabo rero nabo sha, ntawamenya, nabo bafite agace kabo biberamo. Ariko iyo aba bakamenyaga ubwenge, bagakwiye kumenya yuko Uwiteka ari we Mana. Yego, reka twiyumvire ijambo ry'Imana waduteguriye pe. Imana ishimwe cyane. Umuririmbyi umwe yararirimbye ngo: "Ku musaraba w'isoni nsindishirizwa kuri wo," ngo kandi ngo ni umunara w'agakiza, ngo nduhukira muri wo. Imana rero iturengere cyane. Ku musaraba niho turuhukira, nta handi hantu twabasha kuruhukira uretse ku Mwami Yesu. Nyamara wagenda ukabwira umwana w'umuntu, ukavuga ati: "Ngewe ndarushye, nkeneye kuruhukira iwawe," waruhukirayo umunsi umwe, ariko umunsi wa kabiri bikanga. Imana y'amahoro niturengere cyane. Rero hari ibintu Imana yanganije bigera nko kuri bitatu. Karibu rwose ni Kambivuge ntarabyibagirwa. Nasenze Imana, irangije irambwira ngo mbwire abantu bave mu bintu barimo, bave mu byo bizereyemo, barangize bakurikire Umwami Yesu, kubera yuko Imana yaje kunyereka abantu. Concorde, umuntu wenda aka agasimba kitwa Marie Jose sukazi, kari agasimba nta nzu katabamo. Muri tirano. Nagiye, oya. Kari agaciro. Urumva mwagaciyeho. Yego. Nagiye kubona, mbona nk'umuntu w'umugabo wiyubashe, mbona ari we mu rugo nta mahoro afite habe na gatoya. Ngiye kubona, mbona ari kuvuga ngo mumpereze inkoni nkwereke. Arangije imbona yirukanse kuri ako gasimba, ari kuvuga ngo abazimu bashe, abazimu bashe. Hanyuma Imana irangije irambwira ngo mbese uyu nguyu yabasha gusenga akamenya neza ibyo ari gusengeramo ibyo ari byo? Ndavuga ati Uwiteka, ntabwo nabimenya. Arangije yongera anyereka abantu bafite amarira menshi. Umuntu akagenda, yabona agasimba gatambutse ahangaha, akumva ko ari umurozi uje mu ruhande rwe. Imana irangije irambwira ngo bwira abantu bave mu byo barimo. Irangije irambwira ngo bwira abantu bave mu byo bizereyemo, bahindukire, bave mu rungabangabo. Imana irangije irambwira ngo mbabaze ngo mbese ko ba atokere bova ya meniyanse nekutaya, ngo mbese ko hari ibyo bizereyemo Imana hariyo barayizera? Niba ushobora kubona akaremwa karemwe n'Imana, warangiza ukavuga uti umurozi araje, ese wabasha kumenya yuko Imana ikora? Ese ibyo byose bikubuza amahoro mu ijoro, bikarara bikunigagura, ese nako gasimba kaba kaje mu ruhande rwawe kakakuniga? Imana ni ibibazo yambwiye ngo mbabaze. Abantu barihebye cyane, bararushe, ariko ntawe kubaruhura bafite. Bararushe kandi bari mu buyobe. Iyo bakamenya yuko Uwiteka ari we Mana, bagakwiye kuva mu buyobe barimo, barangiza bakizera Imana n'Umwana wayo n'Umwuka Wera. Ariko abantu ntibaragasobanukirwa gukora kw'Imana. Umuntu nta mahoro afite, abana be bahuye n'umwangaro ukomeye, nta mwana n'umwe uba iwe mu rugo, n'umwana usigayeyo n'iyo amubwiye ntabwo ajya yumva. Nyamara aritegereza akareba, yarangiza akirirwa akirana n'ibisimba, akavuga ati umuturanyi niwe ubinyoherereje. Kandi nyamara arata, ariko Mana y'isi n'ijuru, kandi nyamara nta n'amahoro afite, ntayo, ntayo. Uzafata ikinyenzi ugenda ucice, ufate marijazi, uvuga uti nyikuye mu nzu yanjye, uvuga uti nikijije umwaka umuturanyi ari kunyoherereza, ariko nyamara imbaraga zikiranira mu kirere ziza kukurwanya nturakazimenya. Imana iturengere. Rero Imana yaje kumbwira ngo mbwire abo bantu bave mu miteto. Abantu bari gupfa, bagapfa bahagaze, bishwe n'imyuka mibi, bishwe n'indwara za karande, ariko ntibaragasobanukirwa ikibitera icyo ari cyo. Hano turwana n'umwanzi Satani ndetse n'imbaraga zose tubona n'izo tutabona. Ikidufasha kuzitsinda ni ukwizera Imana n'Umwana wayo n'Umwuka Wera gusa. Utizeye ngo uvuge ngo kiriya giti nicyo kizabasha kumpa amahoro, utavuze ngo kujya mu bapfumu baguhereza iriya miti urarana nayo ngo nibyo bizaguhesha amahoro, nta mahoro wabasha kubona Uwiteka atari we wayaguhaye. Nyamara wa mubyeyi we, wa mugabo we, wabasha gutanga ibyo ufite byose ukajya kugura amahoro mu bavuzi bakomeye, ariko Imana itaguhaye amahoro ntayo wabona. Watanga ibya mirenge, wagenda ukegura ibyahe byose, ugahereza umwana w'umuntu ngo uri gushaka amahoro, ariko Uwiteka atayatanze ntayo wabona. Wazarinda upfa nta mahoro ubonye. Ariko Imana iturengere, Imana idufateho. Eliya ngo nukabwira abahanuzi ba Bayari ngo mbese ngo muzaherezayo guhera mu rungabangabo? Arangije arababwira ngo niba muzi yuko Uwiteka ari we Mana, ngo abe ari we mukurikira, ngo niba muzi neza ko ari Bayari, ngo nawe abe ari we mukurikira. Aleluya! Bwoko bw'Imana, mwashutswe nande? Ninde wababeshe ngo hari umwana w'umuntu utanga amahoro atari Uwiteka? Uwiteka niwe utanga amahoro, kandi Uwiteka atakurinze ntago umva nta kintu na kimwe cyabasha kukurinda. Mana niturwanirire. Kadusome amagambo ari muri Ezekiyeli 37, niyo Imana yambwiye. Ubwo ndagira ngo mbwire abantu bafite ibyo barimo, bafite ibyo bakenyereyeho, bagenda n'impigi ngo nizo ziratuma babona akazi, bizerera mu bintu byinshi bitandukanye, ba bandi bagenda bisize imiti mu mavuta ngo abantu babakunde, ngo mu kazi babakunde. Nagira ngo mbabwire, umunsi iyo miti uzaba utayisize, uzanama, ibyawe bizamenyekana. Nkagira ngo nkubwire, iri ni itangazo rikumanukiye wowe ufite ibyo wizereramo. Urambike buri kimwe cyose, hanyuma utegereze Uwiteka. Abakubwira ngo nyamara kugira ubone amahoro ngo ni uko uzagenda ugafata buriya buhu bwose, warangiza bumwuka burara hejuru, ubundi ukabushyira muri plafond, ngo nibwo uzabona amahoro. Ndagira ngo nkubwire, amahoro uzayabonera ku Uwiteka. Hari igihe kizagera Uwiteka akakubuza amahoro, nyamara umujura yaza, yarangiza akakugirira nabi, ka gahu wararanye nako ntikakubwire ngo umujura araza mu nzu yawe. Ariko nyamara wiringiye Uwiteka, Uwiteka ashobora kukubwira ati: Uyu munsi wa none kiriya cyumba ntukiraremo, kubera yuko umurozi ari bukoherereza amahembe." Warangiza ukimuka ahandi, nyamara wajya kubona ugasanga habereyemo ibintu bidasanzwe, kubera yuko Uwiteka ari we wakubereye maso. Nyamara biriya wiringiye, biriya ni ibitagira umumaro, biriya birapfa bigashira, biriya bivaho, Imana ibitesha agaciro mu minota. Nagira ngo nkubwire ngo izere imbaraga z'Imana gusa. Amen. Dusomere Ezekiyeli 37. Umurongo? Uhere ku murongo wa mbere. Iyerekwa ry'amagufa yumye. Ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, ansohora ndi mu mwuka, aramanura ngeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufa. Anzengurukana aho yayakikije hose, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya, kandi yari yarumye rwose. Maze arambaza ati: "Mwana w'umuntu, mbese aya magufa yabasha gusubira kubaho?" Aleluya. Ndamusubiza nti: "Mwami Uwiteka, ni wowe ubizi." Aleluya, haleluya! Ngo ni uko Uwiteka aransohora nibereye mu mwuka. Maze kwibera mu mwuka, Uwiteka ngo arangije ngo aramuzengurukana, ngo azengurukana Ezekiyeli. Ngo nuko arangije ngo amwereka iby'abatuye u Rwanda rwose n'abari hanze yarwo. Ngo nuko ngabona ngo bameze nk'amagufa ngo yumye. Aleluya! Muri iyi minsi hari abantu bimereye nk'amagufa yumye. Urashaka ubuhungira ahadahungirwa. Ayiwe, ndagira ngo nkubwire ngo hamagara Imana ize mu ruhande rwawe. Komeza. Uku niko Umwami Uwiteka abwira aya magufa ngo: "Dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho, ngiye kubateraho imitsi, mbakwizeho inyama kandi mbatwikirize uruhu, mbashyiremo umwuka mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka." Imana ishimwe. Nuko mpanura uko ntegetswe. Ngihanura habaho guhinda, mbona isi itigita, amagufa araterana, igufa risanga irindi ryaryo. Nuko nitegereje mbona imitsi iyafasheho, maze inyama ziyameraho, byoroswa uruhu, ariko nta mwuka wari ubirimo. Maze arambwira ati: "Hanurira umuyaga, uhanure, mwana w'umuntu, maze ubwire umuyaga uti: 'Uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo: Uturuke mu birere bine, wa mwuka we, uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho.'" Nuko mpanura uko yantegetse, maze umwuka uyinjiramo. Nuko ibaho, ihagarara ku maguru yayo, yiremamo inteko nyinshi cyane. Maze arambwira ati: "Mwana w'umuntu, ayo magufa ni ay'ab'inzu ya Isirayeli yose. Dore baravuga bati: 'Amagufa yacu arumye kandi ibyiringiro byacu biraheze, Imana ishimwe. twaciwe burundu.' Nuko rero hanura ubabwira uti: 'Uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo: Dore ngiye gukingura ibituro byanyu mbibakuremo, mwa bwoko bwanjye mwe, nzabagarura mu gihugu cya Isirayeli. Muzamenya yuko ndi Uwiteka igihe nzaba maze gukingura ibituro byanyu nkabibakuramo, mwa bwoko bwanjye mwe, kandi nzabashyiramo umwuka wanjye mubone kubaho, nzabashyira mu gihugu cyanyu bwite, mumenye yuko ari njye Uwiteka wabivuze kandi mbikomeje, niko Uwiteka avuga.'" Yego, komeza ugere kuri 19. Ijambo ry'Uwiteka ryongeye kunzaho riti: "Nuko mwana w'umuntu, wishakire inkoni maze uyandikeho uti: Ni iya Yuda n'iy'Abisirayeli bagenzi be. Maze ushake indi nkoni, uyandikeho uti: 'Ni iya Yosefu, inkoni ya Efurayimu n'iy'inzu y'Abisirayeli bose bagenzi be.' Maze uzihambiranyemo inkoni imwe kugira ngo zihinduke imwe mu kuboko kwayo Imana kwawe. ishimwe. Maze igihe abantu b'ubwoko bwawe bazagusobanuza bati: 'Mbese ntiwadusobanurira impamvu z'ibyo?' Uzababwira uti: 'Uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo: Dore ngiye kwenda inkoni ya Yosefu iri mu kuboko kwa Efurayimu n'imiryango y'Abisirayeli bagenzi be, maze mbashyire hamwe n'inkoni ya Yuda, mbagire inkoni imwe, babe umwe mu kuboko kwanjye.' Amen." Imana iguha umugisha cyane. Ego, ngaho ngera udusomere gake gake kugira tubashe kugendana neza. Ntere ku murongo. Hera ku murongo wa mbere kuri rimwe. Ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, asohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufa. Anzengurukana aho yayakikije hose, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya, kandi yari yarumye rwose. Ngo nuko ngo ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, ansohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufa, anzengurukana aho yari akikije hose, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya, kandi yari yumye rwose. Aleluya! Muri iyi minsi ubwoko bw'Imana bumeze nk'aya magufa yumye. Imana iturengere cyane, ariko Data wa twese katwumva icyo avuganye natwe nonaha. Komeza. Arongera arambwira ati: "Hanurira aya magufa, maze uyabwire uti: 'Yemwe mwa magufa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka.'" Ngo: "Yemwe mwa magufa yumye mwe," ngo, "nimwumve ijambo ry'Uwiteka." Ntago na, aleluya, ntabwo ari ya magufa yo mu kibaya, aleluya, haleluya, ahubwo nitwe tubwirwa. Hari igihe Imana iri kutwitegereza ikabona natwe nyamara nubwo turiho nta mubiri tugira, nubwo turiho nta mitsi tugira. Imana iri kwitegereza ikabona nubwo twitwa ngo turi abantu, ikabona nta mwuka dufite. Uku niko Umwami Uwiteka abwira aya magufa ngo: "Dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho." Ngo dore Uwiteka ngo agiye kudushyiramo umwuka ngo kugira ngo tubeho. Ariko Imana iturengere. Abafite ibyiringiro byo kubaho nibumve uko Uwiteka avuganye nabo. Uwiteka ngo agiye kubashyiramo umwuka we kugira ngo babashe kubaho. Ngiye kubateraho imitsi, mbakwizeho inyama, kandi mbatwikirize uruhu, mbashyiremo umwuka mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka. Ngo Uwiteka agiye kubateraho imitsi, ngo Uwiteka ngo, aleluya, haleluya, Imana niturengere cyane. Ngo nuko adukwizeho inyama, kandi ngo adutwikizeho uruhu, aleluya, haleluya. Ngo nuko namara kudukorera ibi byose, ngo adushire mu mwuka, ngo kugira ngo tubashe kubaho. Imana iturengere. Gameza. Nuko mpanura uko nategetswe. Ngihanura habaho guhinda, mbona isi itigita, amagufa araterana, igufa risanga irindi ryaryo. Aleluya, haleluya! Reka duhanure uko dutegetswe mu izina rya Yesu. Mana, nitubwira ngo tuvuge tuzajya tuvuga, nitubwira ngo muceceke tuzajya duceceka, kubera yuko kubabwira ubutumwa bupfuye ntacyo byatumarira. Ariko wowe wihebye, wowe wiganyiriye, izera Imana yonyine ko igiye kugushyiramo umwuka wayo. Wiringira Imana yonyine ho umutabazi wawe uzagutabara mu byago no mu makuba. Ariko ngo nuko ngo Imana ibwira Hezekiyeli ngo nuko uhanura uko utegetswe. Yego. Maze arambwira ati: "Hanura umuyaga, uhanure, mwana w'umuntu, maze ubwire umuyaga uti: 'Uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo: Uturuke mu birere bine, wa mwuka we, uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho.'" Aleluya, haleluya! Imana niturengere cyane. Ariko nagira ngo mbwire ubwoko bw'Imana, hari ibyacu bimeze nk'ibyatatanye bitewe n'ubutumwa bubi twumvise. Hari ibyacu bimeze nk'ibyo twajugunye bitewe n'uko tutahuye n'abantu batubwira Imana neza. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ubwire Imana ngo: "Mana, hari igufa ryanjye ryari ritatanye, rya gufa ryanjye ryari riteranye n'irya Uwiteka." ry'Uwiteka, narariretse riragenda. Ariko ngera ubwire Imana ize igutegekere igufa risanga iryaryo, amahirwe yawe yongera kugarukire, ubumuntu bwawe bwongere bukugarukire, amahoro yawe yongera kugarukire. Uve mu bapfumu kugira ngo ubone gukira, uve mu bidatunganye kugira ngo Imana izibe mu ruhande rwawe. Ni uko Uwiteka azabe mu ruhande rwawe mu izina rya Yesu. Komeza. Nuko mpanura uko yantegetse, maze umwuka uyinjiramo, nuko ibaho, ihagarara ku maguru yayo, yiremamo inteko nyinshi cyane. Ngo nuko ngo mpanura uko ntegetswe, nuko mpanura, hareruya, hareruya. Amen. Uko yantegetse, maze umwuka uyinjiramo, nuko ibaho, ihagarara ku maguru yayo, yiremamo inteko nyinshi cyane. Aleluya. Maze arambwira ati: "Mwana w'umuntu, ayo magufa ni ay'ab'inzu ya Isirayeli yose. Dore baravuga bati: 'Amagufa yacu arumye kandi ibyiringiro byacu biraheze, twaciwe burundu.'" Aleluya, haleluya. Ngo maze arambwira ati: "Mwana w'umuntu, ayo magufa yumye n'ab'inzu ya Isirayeli yose. Dore baravuga bati: 'Amagufa yacu arumye kandi ibyiringiro byacu biraheze, twaciwe burundu.'" Aleluya, aleluya, haleluya. Hari abantu bashatse ibyiringiro by'Imana birahera. Hari abantu bashatse amahirwe barayabura, bitewe n'uko bahuye n'abababwira ngo: "Nyura hariya niho urabona amahirwe, nyura hariya niho urabona, aleluya, haleluya, ineza y'Imana." Ariko ushaka ineza y'Imana urayibura, bitewe n'uko wowe wagiye kwirwanirira, utegereza Imana urayibura. Washatse ko wowe urireba ukabona uri ikivume, ukabona Imana yaragukuyeho amaboko. Waretse Uwiteka nawe abakurekuye, ariko Imana ikurengere mu izina rya Yesu. Ukuri. Nuko rero hanura ubabwire ukuri k'Umwami Uwiteka avuga ngo: "Dore ngiye gukingura ibituro byanyu mbibakuremo, mwa bwoko bwanjye mwe, nzabagarura mu gihugu cya Isirayeli." Amen. Imana ishimwe cyane. Iryo ni ryo jambo Uwiteka yari yashize ku mutima ngo mbabwire ko Uwiteka agiye kubakura mu bituro. Hari abahambwa ari bazima, abandi bajyanwa mu bapfumu, abandi amazina yanyu birirwa bayazererana mu bapfumu kugira ngo mutazabona iterambere rifatika. Ariko katubwire Uwiteka yongera abagarukeho mu izina rya Yesu. Kadusenga Imana. Mwami Mana, Data wa twese, uri hejuru ya byose, uhindura ibyanze guhinduka, ndasenze cyane kubwira ijambo ryawe. Reka uhembure ubugingo bw'ubu bwoko bwawe mu izina ryawe, Data wa twese. Mwami, umaze kubona yuko hari ibyo bagiye bizereramo, ubona yuko, Mwami wanjye, amahirwe yabo yagiye apfa bitewe n'ibyo bivangavanzemo. Ariko Mwami wanjye, mbasabiye imbabazi, bababarire, bagirire neza, Data wa twese. Mubyeyi wagiye mu bidatunganye, musabiye imbabazi. Kandi Data wa twese, nabo bacumvira ijambo ryawe barahindurwa nawe, kubera yuko, Mwami Data wa twese, nta mbaraga zose zibaho, Data wa twese, zakurusha gukomera. Reka, Mwami wanjye, ubemerere, ubababarire, Data, kuko bamenye neza uyu munsi wa none ko ari wowe Uwiteka ukomeye. Reka ubarengere, Data wa twese, aho bari bameze nk'abahambwe, aho bari bameze nk'abakingiraniwe mu bituro, aho bari bashatse amahirwe bakahabura. Reka, Mwami Data wa twese, wongere ubagarurire amahirwe mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Mukozi w'Imana, twemera ukaduha nimero ku buryo wakwifuza ko mwafatanya gusenga yazaguhamagara. Hari icyo bitwaye? Ntacyo bitwaye. Nimero yanjye ni 072 938 64. Imana ibahe umugisha. Amen.